reka sha reka nkubwire nkubwire wa musore we buryo ugenzi urukundo mu bantu hano ku isi dutuyeho usanga burya nta muntu ukunda undi noneho rero ibingi bavuga ngo bakobwa ari abantu njye numva bakuze bikanantangaza cyane ukumva umuntu ufite imyaka 60 70 aravuze ngo yango muri kino gihe ngo bakobwa ntabwo bashobora gusanga umusore utagira icyo afite ngo babaye materialiste igihe aba materialiste wa mugani wanyu batabayeho ni ryari su kuzimiza mvuga su kuzimiza cyane hari nk'abantu hari uburyo bwinshi hari uburyo bwo kuvuga gutaka ubwiza bw'abagore nko mu bisigo hari uburyo bwo gutaka ubwiza bw'abagore umugore ukunze nko mu ndirimbo bitandukanye n'iby'iki gihe iby'iki gihe ahubwo uteze amatwi wumva harimo ikintu cy'ubusambanyi ntazi budasobanutse kandi bakavuga ibintu ntazi wumva birimo ubusongarere bwinshi ntabwo ari kimwe muri kino gihe nta murango kibaho umusore aragenda agahura n'umukobwa mu isoko cyangwa mu kabare cyangwa mu kabyiniro akareba ukuntu uwo mukobwa ateye agasanga ateye nk'igisabo akareba ati yayaya uriya ntamushyize mu nzu rwose ngo mugire umugore nzabanyazwe ako kanya kamubaza izina ati witwa nde ndashaka kumbera umugore ni ubusazi Yes, reka ntagire nsuhuza abantu bose bakomeje gukurikirana gahunda zitandukanye za Gatelega TV. Nsuhuza abantu bari mu majyepfo y'igihugu, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba, nibagiwe n'abari mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi rero nkuko twabagejeje igice cya mbere ni ikiganiro twagiranye n'umusaza Rubayiza. Uyu munsi dufite igice cya kabiri tujye kuganiraho. Hari ibintu byinshi twaganiriye mu gice cya mbere. Uyu munsi rero nabwo tujye kugaruka tugira bimwe tuvugaho ndetse tunababwira gahunda zindi dukomeje n'ibiganiro bindi tuzagenda tugirana nawe ndabashishikariza gukurikirana ikiganiro tujye kugirana n'uyu musaza muraza gukuramo ibintu byinshi bitandukanye Muzehe Rubayiza waramutse neza mwaramutse ngira ngo rero dutangira wenda n'igice cya kabiri tuganira ubushize hari ingingo zimwe na zimwe twari twavuzeho ariko uyu munsi ndagira ngo wenda duhere ku kintu ngiye kukubazaho utugereranyirize mu bihe byo hambere n'ubu ngubu uko bivugwa yuko abahanzi b'ubu b'iki gihe basigaye bakoresha icyo nakita ibishego mu ndirimbo zabo ese ibyo bishego mu ndirimbo za kera nabwo byabagaho ubwo ibyo wita ibishego rero ni imvugo nyandagazi rero ubundi ibyo bita ibishegu bivugika nabi bivugika bikaryana mu matwi y'abantu babyumva mubo birya mu matwi nanjye ndimo cyane cyane indirimbo z'iki gihe ariko nagira ngo nkubwire ko buriya byahozeho biriya byo kuririmba abagore kuririmba kwegera abagore kwegera abagabo n'ibindi byose biherekeje biriya byose byahozeho kuva kera mu miryango myinshi migari ku isi hose no mu Rwanda hadasigaye rero ndaguha nk'urugero hari ibintu bitaga imitoma imitoma ujya wumva nka ukuntu baririmbye wa mutoma wa Kanjogera na Rwabugiri birya ni ibintu byo hambere hari n'indi mitoma yabagaho noneho bikaba ngombwa ko kuvuga ibyo bintu bizamo ariko icyo ngira ngo ngireho ni iki ubundi mu buzima bwacu harimo ikintu bita iruba riturimo iruba ni mu gifaransa nicyo bita libido iruba ni n'ubushake buba mu muntu bwo ubushake bushingiye ku gitsina cye bushingiye no kuzuza ubushake bwacyo biba mu bantu umuntu yabigereranya n'irari mu kinyarwanda biba mu bantu noneho rero iryo ruba buri muntu wese riba ririmo ribira
hariho hari umuhanga w'umunyaburayi uretse ko harimo ibyo bimwe na bimwe gyeho ntemeranywaho nawe witwaga Sigmund Freud Shromo yapfuye mu 1932 yari umuhanga mu bumenyamuntu psychanalyste we yavugaga ko ubuzima bw'umuntu bwose bugengwa n'iruba bije rero ni ukuvuga ngo iruba riri mu bantu riturimo rirabira noneho haraho rero ibyo wise bishego haraho byemewe haraho byemewe pe hari naho bitemewe aho byemewe rero ni he ndaguha nk'urugero mu Rwanda mu mandwa mu kubandwa ujya kubona ukabona ukabona umukazi hanaturutse hariya araje abwiye sebukwe ikija ikintu cy'ikijambo ukumirwa mu kubandwa kubivuga biremewe ku mugaragaro ntabwo byitwa imvugo nyandagazi kuko biravugwa imandwa igaturuka harije gusaba ni icyo bitigishe ikazije gusaba ikazi ivuga ibyo bintu biri mu muco wo kubandwa aho ngaho ni cadre bye ni uburyo naho byemewe harahandi hantu burya nanone bisa nibyemewe ku buryo ushobora kubabarira abo babivuze nko mu bantu bitwa bafite abahuza ntego bateye hamwe abantu itsinda mpuza ntego cyangwa itsinda ntera hamwe ariko simvuga intera hamwe ngo mwumve abanyarwanda twarakanzwe ntabwo ari babandi babandi mbese n'abantu bahuje umugambi bari nk'urugero hari ashobora kuba hari inzu mbonerabyombi sale mberabyombi hari sale nini bakavuga bati iyi sale irajyamo abariyetena 50 abariyetena gusa nta wundi musirikare ujyamo harajyamo abariyetena gusa iyo bamaze kugeramo barasangira bakagira bate kubera ko bareshya bose kandi bahuje intego kandi bahuje igitsina nta wundi muntu wari kenshi bagira bashaka kwigarukira kuri bene izo mvugo kugira ngo baruhuke mu mutwe bamwe abandi bagire bate niho usanga bisa n'ibyo umuntu ashobora kubabarira avuga ati bari abana b'abakobwa biga muri universite bigana mu ishuri rimwe batatu bane bicaye hamwe bigana nta muhungu barimo akenshi bagaruka kuri ibyo bintu bagaruka kuri ni ukuvuga kubera iki kubera ni rya ruba riturimo riri mu bantu ribira ribira rero araho rero bitemewe aho bitemewe rero ntushobora kuba uri mu bantu ugenda nabo navuze bitsinda rimwe babirimo iyo haje undi muntu wo hanze utari muri bo baraceceka iyo haje undi muntu wo hanze ubasumbye cyangwa baraceceka ni ukuvuga rero ubwo ngubwo haraho bitemewe rero mu ndirimbo aho abiki gihe batandukaniye n'abakera nahangaho nko mu Rwanda reka ngaruke mu Rwanda abakera babivugaga ku buryo bujimije ku buryo bujimije ndetse rimwe na rimwe ku buryo bw'ubusizi abandi bakabivuga ku buryo bujimije bakaririmba indirimbo ariko kumva iryoheye ugutwi rwose kandi itakubangamiye kuri icyo kintu ariko abiki gihe bo barerura abiki gihe babiririmba gisonga rere kandi kinyamusozi gisonga rere kandi kinyamusozi kinyamusozi hari ibintu bavuga ngo mayibo businzi ni wari ikinyarwanda ariko genda avuga abanyamusozi babiririmba kinyamusozi gisonga rere ku buryo bweruye ugasanga birababaza mu matwi y'ababyumva ntabwo rero ari byiza uburyo babiririmba gyewe ntabwo mbishyigikira na gatoya niyo nteze ugutwi radio nkumva birimo gyewe n'izo ujya wumva se ukumva zirakabije hari izo njya numva nkumva rwose zinteye iseseme ariko ntabwo nakubwira titre yazo uko zitwa ariko ngira ntya nafungura radio nabyumva ngahita mvamo vuba nkajya handi utubwiye ko iza kera wenda habagamo kuzimiza cyane waduha nk'ingero z'indirimbo zari zijimije ariko harimo ibyo bintu su kuzimiza mvuga su kuzimiza cyane hari nk'abantu hari uburyo bwinshi hari uburyo bwo kuvuga
gutaka ubwiza bw'abagore nko mu bisigo hari uburyo bwo gutaka ubwiza bw'abagore umugore ukunze nko mu ndirimbo urabona nka ya ndirimbo ya Kanjogera na Rwabugiri yagiye masamba yaririmbye burya umwimerere wayo uko yaririmbwaga mbere wumvaga harimo uburyohe harimo rwose ikintu cyiza bitandukanye n'iby'iki gihe iby'iki gihe ahubwo uteze amatwi wumva harimo ikintu cy'ubusambanyi ntazi budasobanutse kandi bakavuga ibintu ntazi wumva birimo ubusongarere bwinshi ntabwo ari kimwe icyo rero nabagiraho inama nk'abasore b'iki gihe bari abahanzi ubwo wenda usanga hari imizihe ngaruka bishobora kugeraho wenda nko ku rubyiruko rw'ubu ngubu bumva ibyo bintu urumva nkatwe bakuru nkangiye mbyumvise uretse kubigaya gusa nta ngaruka rwose bingiraho ariko umwana mutoya ukibyiruka w'ingimbi n'umwangavu buriya bishobora kumugiraho ingaruka agakura azi ko ibintu ari uko bigomba kumera kuko abona bakuru be ari byo berekana agakura azi ko ibyo bintu ari wo muco ariko kuko abona bakuru bamukuriye ariko bimeze niyo mpamvu rero biriya bintu bakwiye nabagira inama yo guhinduka yo guhindura bakajya simba buza imitoma iri mu bantu imitoma yari manywe n'isi mu Burayi haramo abo bita mu binyejana byo hagati ba troubadour n'abatrouvere byaterwaga naho baherereye hariya mu Faransa ni ibintu biri mu bantu kwa kongfutse hariya uwo bita Confucius mu Bushinwa byari bihari byitwa Xiang n'ibindi ntazi biturimo irubari turimo nta kundi byagenda ariko tugomba kumenya uburyo tubivuga uburyo tubiririmba aho tubivugira cadre tubivugamo ni bene nk'ibyo ngibyo ubwo nabagira inama yo guhindura bakajya bareba uburyo imitoma bayivuga ariko ku buryo budahutaje amatwi yacu hanyuma uvuze yuko ibyo bintu biba birimo ibintu ngo bikabije birimo n'ubusambanyi cyane hanyuma kandi mu gice cya mbere watubwiye yuko urubyiruko nta kintu kidasanzwe bakora nta byacitse nta gikuba cyacitse mu bintu bakora kuko hari n'ubundi byahozeho hanyuma usanga icyo gihe nizihe ngaruka nyine bishobora kugira cyane cyane mu nko ku rubyiruko iyo uvuze rero ngo naravuze ngo nta byacitse hari ushobora kubyumva akumva ko ndiho nshyigikira ibibi biri mu rubyiruko uyu munsi oya ntabwo ari ibyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo ibibi biri mu rubyiruko uyu munsi birahari kandi simbishyigikira ahubwo ndabagira inama yo kubisohokamo nk'uko nabivuze ariko hari abantu babikuririza cyane ugasanga urubyiruko rwacu barashaka kurihindura shitani ugasanga urubyiruko rwacu barashaka kurugira ibivume biri aho ngaho ntabwo biriya byaha bakora ya migani nacaga ubushize ntabwo biriya byaha bakora bitabayeho no mu bihe byashize mu bihe byashize byariho ariko ubu ngubu uburyo biriho hari byinshi hari inzira nyinshi zituma bigira ubukana kuriya tubibona noneho rero ibyo nkubwira ngo uburyo urubyiruko rurimba imitoma cyangwa ibindi gusingiza gutaka abagore no kubabyina no kubaririmba ni ibintu byahozeho kuva kera no mu Rwanda basogokuruza ku ngoma z'abami bagisanura bamaze impaka bande uretse ko maze impaka we burya ntabwo yakundaga abagore cyane hari igisigo yigeze kwandika cyitwa singikunda ukundi ariko nubwo yakivuze cyitwa singikunda ukundi ni ukuvuga yigeze gukunda nabyo tuzagenda tubigarukaho nabyo wenda rero ibyo warumbajije bariya ntabwo nigeze mbashyigikira mu bikorwa byabo bibi bakora uyu munsi oya nyine wavuze ko ubu ngubu itandukaniro risa naho ririmo ari uko uyu munsi bafite ikintu gituma babigeraho byihuse atari nk'uko mbere byahoze ni ukuvuga ngo mu bintu nabyo bituma bibageraho byihuse urubyiruko
harimo nibyo bintu by'ibishego twahoze tuvuga muri zo ndirimbo nabyo biri mu bibitiza umurindi cyane biri mu bitiza umurindi kandi burya iyo bikora urubyiruko rwacu impamvu ruza rugakabya burya ruba rwabikopeye ruba harimo ibyo rukopera muri Amerika mu baririmbyi baho baririmba bamwe ba abahungu n'abakobwa bafatanye bakora ibintu ntazi bisa n'ibitera soni burya aba harimo kwigana nibyo bya bindi nakubwiye rero byo muri iki gihe hariho inzira nyinshi zibyoroshya zituma birushaho kugira imbaraga zituma muri izo nzira rero burya iyo aririmba kuriya abafite ukuntu yabyumvise mu cyongereza cyangwa mu gifaransa ahandi kundi muhanzi ibisa nabyo kandi akabona uwo muhanzi arahembwa arabona amadolari menshi arakunzwe ku isi noneho akavuga ati nange ningenekereza nkavuga ibisa nibye nta kibazo nicyo kibitera n'urwikanwa ariko ntabwo nigeze shyigikira urubyiruko mu mabiri ukora uyu munsi ahubwo na icyo ntashaka n'abantu bashaka kubagira ibicibwa kuvuga ko bakora ibintu bitama ntabwo ibyo bakora si umwihariko wabo byahozeho na kera nuko ubu ngubu bifite imbaraga nyinshi ngira ngo birumvikana neza cyane aho ngaho umuntu wese yakuramo isomo ikindi kibazo wenda nshobora kukubaza uyu munsi haravugwa cyane icyo bita materialiste ngira ngo mu gifaransa icyo kintu ubona kuba hari abakobwa bashobora gukunda ibintu ari abakobwa ariko n'abahungu biravugwa ko nabo hari abamama basigaye ari abamama bakuru abahungu bajyaho babakurikiye ku mitungo yabo bafite ibintu bakurikiye runaka mbese bikaba nk'aho nta rukundo ruba ruri hagati aho ahubwo harimo urukundo rw'ibintu rwo rugiye gusa naho rubahuza ibyo bintu ubibona gute cyangwa se ubona hari izengaruka bishobora kugira ku bantu reka nkubwire wa musore we buryo ugenzuye urukundo mu bantu hano ku isi dutuyeho usanga burya nta muntu ukunda undi usanga mbere yo gusubiza icyo kibazo usanga burya mu nkundo zacu zituranga hano ku isi usanga burya nta muntu ukunda undi gusa kuko ari umuntu hari ikintu bita mu gifaransa valeur intrinsèque y'umuntu burya ntabwo abantu bayiha agaciro ahubwo abantu baha agaciro ibyo atunze biri inyuma ye noneho iyo utunze byinshi ukundwa cyane niko kuri guhari hano kuri izi agaciro umuntu kakurimo bita valeur intrinsèque ikurimo ntabwo abantu bayitayeho abantu mu gukundana bita kubiri inyuma yawe ufite icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane hari noneho rero ibingiye bavuga ngo abakobwa hari abantu njya numva bakuze bikanantangaza cyane ukumva umuntu ufite imyaka 60 70 aravuze ngo muri kino gihe ngo abakobwa ntabwo bashobora gusanga umusore utagira icyo afite ngo babaye materialiste igihe aba materialiste wa mugani wanyu batabayeho ni ryari mbese byahozeho cyane nk'ubu reka ndaguha nk'urugero mu bihe byo hambere igihe cy'abami mu Rwanda wabaga uri umutunzi ufite inka nyinshi kuko amabanki n'amafaranga ntibyabagaho ubutunzi byari inka wabaga afite inka nyinshi akaba umutunzi yahabwaga intebe akicara agakundwa kubahwa inka bwari ubukungu bukomeye cyane mu Rwanda noneho rero umuryango wabaga ufite umuryango tuvuge ni umutware naka aratwara mu Kinyaga ni Rwidegembya rwa Kigenza n'urugero aratwara Ikinyaga umutware ni naka tuvuge aratwara hanaka yabaga afite ibintu byinshi afite inka ugira ngo yapfaga gushyingira umukobwa we umuntu w'umutindi utagira n'impoma rutaro bivuze ngo byahozeho ntabwo bishoboka gufata umukobwa we ngo amushyingire umuntu utagira n'impoma rutaro ni ukuvuga na ya nk'imwe ntabwo byakundaga kuki se bitakundaga ni ukuvuga iki aravuga ati ubuse ndajya gushyingira bariya batindi umwana wanjye nahagera yicwe n'ubworo ntabwo ajyayo ibyo bintu se ntibyahozeho noneho rero wa muhungu w'umukene udafite yaragendaga agasaba umukobwa wa naka bashaka kureshya
kuko yaravugaga ati nubwo nakuri afite umukobwa mwiza w'igitangaza ninjye kumusaba nti bamumpa ndi hamenye yabasetse ibyo bintu byahozeho none se iyo si materialisme ariko aho ngaho wenda bisa naho wenda mbere byari kubabyeyi cyane ababyeyi ari bo babanza kureba atari kuri famiye tugiye gushyingiramo imeze gute uriya muryango tugiye gushyingiramo bameze gute se bafite iki ariko uyu munsi umukobwa mbere na mbere ni ubona ko asa nahagiye kureba ku cyo kintu akaba ati uyu musore afite iki ah reka rero mbikubwire ibya kera uhereje kubabyeyi uko kuvuza mvura uko kuvuza ukuri kubera ko ibya kera ubukwe cyabaga ari ikintu cy'umuryango abashyingiranwaga abasabanaga umusore warambagizaga inkumi nta n'uruhare babaga babifitemo cyane ubukwe bwari ubw'umuryango ni ukuvuga umuryango niwe warambagizaga umukobwa noneho umusore akabona umukobwa yaje nta n'uruhare yagizeho kumusanga noneho niyo mpamvu uvuze uti umuryango niwo byari biri mu maboko niwo nyine ariko noneho ise uwo mukobwa uwo mugabo ufite inka nyinshi wibaza ko uwo mukobwa we yari yishimiye kuba yajya muri urwo rugo rutagira shinge na rugero ntabwo yari abyishimiye noneho rero iby'iki gihe kubera ko umuryango atari wo ugira uruhare mu gushaka gushaka bigirwa uruhare n'abana ni nako kaga gakomeye cyane kariho muri iki gihe ni abo bana nyine nibo bafata iya mbere akavuga ati ntabwo njye hari yasinsanguriye kuko ntacyo afite urumva birasa ntihazagereho umuntu ukubwira ngo muri kino gihe ngo abakobwa n'aba materiali ngo bakunda ibintu igihe ibintu bitakunzwe ni kwa kangahe ni ryari usanga ari izihe ngaruka bishobora kugira kuri sosiyete mu gihe habayeho iryo kunda ry'ibintu ariko mu by'ukuri atari urukundo rugenderewe rw'ako kanya gukunda umuntu nyine ugasanga ahubwo nta mukunze kuko hari ikindi kintu amukurikiyeho bigira izihe ngaruka ku muryango baba bagiye gushinga ingaruka ni ukuvuga ngo muri kino gihe iyo umukobwa aje abakobwa barimo ibice byinshi ni ukuvuga abageni abakobwa barimo ibice byinshi nk'uko abahungu nabo barimo ibice byinshi abakobwa hari igice cya mbere cy'umukobwa hari itsinda rya mbere ry'abakobwa umukobwa uvuga ati ningera mu rugo bizaba byarangiye sinzaruvamo jyewe ngiye kubaka ningera mu rugo ibizaba kuri urwo rugo byose ntacyo mbirebaho jyewe nemeye kubaka nta kindi iryo ni itsinda rya mbere ry'abakobwa b'abageni koko binyanga bafite ubwangamugayo badafite inyungu iyo ari yo yose mbonereho no kuvuga ko ijambo inyungu atari ikinyarwanda burya cy'ikibonezamvugo inyungu ni ibintu byo gushyoma ubundi mu kinyarwanda cy'ikibonezamvugo bavuga iyungu muzasome ibitabo bya Alex Kagame muzabibona ni iyungu ntabwo ari inyungu ariko ubu byabaye inyungu rero hari umukobwa uvuga ati jyewe ngiye itsinda rya mbere ryari rivuga riti ndashaka kuri uyu musore ko kufite ariko ningera iwe bikananirana agakena ntabwo nzahava bizaba birangiye jyewe ngiye kubaka iryo ni itsinda rya mbere hari itsinda rya kabiri ry'abageni ry'abakobwa avuga ati jyewe ngiye muri ruriya rugo kuko ndabona uriya musore ameze neza ariko ningera yagatindahara nzaruvamo iryo ni itsinda rya kabiri ariko nzaruvamo uwo rero si umugeni ni ibandi ni umusonga rero noneho muri kino gihe rero abantu bagwiriye abo tubona bagwiriyemo ni iryo tsinda rya kabiri mvuze ni rya tsinda rikunda rivuga riti ndakunze ndagiye ariko nibihinduka nzakuramo akange karenge nigiraho biri abo ni bakeya abo ni bo benshi
ni cyo gihe turimo bitandukanye no n'igihe cy'ambere igihe cy'ambere ubukwe cyari ikintu gikomeye cyane kimiryango ku buryo gusenya byari ikintu kigisebo gikomeye noneho iryo tsinda navuze rya mbere byari ryiganje mu bihe bya mbere yaravugaga ati ndasanguriya musori wawo bafite inka nyinshi ariko ningereho bagatindahara sinzaruvamo kubera izo mpamvu kubera ko ubu bukwe ni ikintu cy'imiryango si ikintu cyanjye ni ikintu cy'imiryango gikomeye gusenya bizampindura ikintazi ngende mbigishuba ziko ngende mbe umusore nawe ati mite hari abavuge bati dore kiriya cyarusenye mbese byari ibintu bikomeye cyane iryo tsinda navuze rya mbere rero ryari ryiganje kera naho uyu munsi bose bagenda bashaka ibintu ariko iryo tsinda rya kabiri navuze niryo ryiganje ubu ni nayo mpamvu ujye kubona ukabona za divorce zibaye nyinshi za gatanya hanyuma aho ngaho uvuze uti bagenda bakurikiye ibintu binavugwa yuko hari ukuntu umuntu areba umuntu akavuga ati umuntu afite ibi ngibi reka ngende nsezerane nawe dusezerane ivangamutungo mu gihe runaka kuko nundi ntamukundaga tuzajya kwa kagatanya tugabane iyo mibare ujya ubyumva ibyo bintu na urabibona ibyo none se si ya ma si bo babasonga rere kazi nakubwiye biki gihe dufite dufite ubu ngubu hari inyota hari uzi ikintu bitishyushyu ishyushyu tuvuge hano haje ibiryo birahangaha babishyize aha igihe kurya bitaragerage nkabana shoyemo intoki natamiye uravuga utari kwa mugabo ufite ishyushyu rikabije utamiye tutaratangira kurya ariko utangiye gushoramo intoki ubu ngubu muri kino gihe hari ishyushyu rikomeye cyane ry'ubutunzi n'amafaranga ubu abantu barabishakisha imbaraga barabishakisha ubwangamugayo buke barabishakisha hasi no hejuru uburiye hejuru ajya hasi uburiye hasi akajya ibumoso uburiye ibumoso akajya iburyo hari ibintu abanyamadini bita ngo ni shitani uretse ko agiye burya ntajya mbyemera abanyamadini bita ngo shitani ubiburiye ku mana ajya kwa shitani ubu ngubu abantu bafite ishyushyu ritangaje ryo gushaka amafaranga ryo gushaka imibereho cya cyiciro cya kabiri cy'aba bakobwa nakubwiye bavuga baturiya muhungu arafite reka ngeyo ariko nibihinduka nzakuramo akanjye karenge abo bakobwa nabise abasongareri abasabageni nabo rero umbwiye uwo nguwe ubara umuhungu akamureba akavuga ati simukunda na gato ariko ngiyeyo hanyuma ningerayo nkora ibyo nkora hanyuma nimara gukora ibyo nkora tugabane ngende ntunge ubona ari muri cya cyiciro cya babandi ni umusongareri nibandi birumvikana ngira ngo abwirwa benshi akumva beneyo benshi baraza gukuramo impanuro hano cyane ikindi kintu wenda nshobora kubaza ahangaho bisa naho bijyanye uyu munsi haravugwa gatanya nyinshi hari kuvugwa divorce nk'uko bivuzeho wabikomojeho usanga wowe bimwe mu bitumizo divorce zikomeje kwiyongera cyangwa se gatanya usanga ari ibiki bishobora gutuma ziyongera kugeza uyu munsi unakurikije ko kera wenda habagaho kuba umuntu yakahukana ariko imiryango igaterana ikaba yabunga usanga bapfiki uyu munsi ku buryo bari kugira gatanya nyinshi dore ikintu bapfa rero dore ibintu bapfa ni ibi ngibi kera iyo umuryango wajyaga gusaba umugeni kwa kanaka ukajya gusaba umugeni kwa kanaka habanzaga umuranga umuranga bikamuvuna cyane akajya muri uru rugo akajya mu rundi akitegereza agashishoza akareba uriya mukobwa uburyo yitwara akagenda akabwira rwa rugo rufite umusore akababwira ati umukobwa wa naka ni umugeni muri kino gihe nta muranga ukibaho umusore aragenda agahura n'umukobwa mu isoko cyangwa mu kabare cyangwa mu kabyiniro akareba ukuntu uwo mukobwa ateye agasanga ateye nk'igisabo akareba ati yayaya uriya ntamushyize mu nzu rwose ngo mugire umugore nzabanyazwe ako kanya kamubaza izina ati witwa nde ndashaka kumbera umugore ni ubusazi
ubusazi buri mu rubyiruko ubusazi bukomeye cyane uwo mukobwa utwaye muhuriye mu kabyiniro muhuriye mu kabare muhuriye mu isoko muhuriye yewe muhuriye no mu rusengero da ntumuzi ntuza amateka ye ntuzi nta kintu na kimwe uzi kuri we warebye gusa utubere tw'ukuntu tumeze ureba ukuntu ateye ureba ukuntu aseka ureba ishinya y'ukuntu ari nziza ureba uravuga uti uyu mukobwa ntamutwaye ndanyazwe ubwo urwo rugo ubwo se gatanyiza uvuzwa n'iki kuba koko uramujyanye umugejeje mu rugo akwiyeretse noneho wari muri ya mico ye utashoboye gushishoza mbere muratana nyine gatanyira abaho icyo ni kimwe icyakabiri gitera gatanya icyakabiri gitera gatanya ni rwa rukundo rw'ibintu ni mbere yo kujya kwirwa rukundo rw'ibintu gitera gatanya nuko ubukwe ababyeyi batarugira batakirugiramo uruhare nuko uvuga kurambagiza biba hagati y'abana kandi burya umwana w'imyaka 20 rwose mumbabarire rubyiruko mumbabarire ntimugire ngo ndabatutse cyangwa ndabasebeje ariko mumenye ko burya umwana w'imyaka 20, 22, 23 ntabwo aba yari yagira ibitekerezo bihamye abagifite utuntu aburwamo twinshi cyane abagifite ibintu aburwamo ku buryo yamaze gushyikira n'ikimenyimenyi iyo umaze gushyikira imyaka 40 utekereza ibintu wakoraga ufite 20 ugasesa urumeza ukavuga uti biriya bintu nakoraga nuko uvuga buryo umuntu w'imyaka 20, 22 n'utundi turi aho ngaho 19, 20 ntabwo aba yari yagira ibitekerezo bihamye niyo mpamvu rero kubera ari abana babyigirira mu ruhare birabakwamana iyo bigeze hagati kubera ko baba bakijahagurika mu bwenge no mu bitekerezo bamara kubana kuko aribo babigize mu ruhare kandi bakabigira mu ruhare batarakomera mu bitekerezo bamara kubana agatangira kujahagurika hariya hahita umukobwa wa mugabo akamukurikiza amaso hariya hahita umusore mwiza wa mugore akamukurikiza amaso ugasanga bivuyemo gutandukana ibyo ni ibintu bimwe mu byo tubwiye bishobora gutuma habaho gatanya bituma ziniyongera uyu munsi hanyuma ikindi kintu nshobora kubaza wenda turenze ku ibyo ngibyo ngira ngo byumvikanye abazagenda baduha n'ibitekerezo byabo batubwira uko babyumva ndetse n'ikindi kibazo bashobora kugira bakatubaza nabwo uzagira igihe cyo kubasubiza abadukurikirana ikindi kibazo nshobora kubaza uyu munsi nabwo mu rubyiruko haravugwamo ikintu cyo cyuko umuhungu ugiye gushaka umugore abanza kumuterera ivi biriya bintu mbere byahozeho cyangwa ni umuco uje ubu ngubu watubwiraho ku icyo kintu rero si ibyo byo gutera ivi byonyine ahubwo n'uburyo bwo gusaba abageni ntabwo ari bwa buryo tuzi mu muco wa Kinyarwanda oya ibintu byarahindutse byose ibyo bintu byo gutera ivi nge sindana bibona mfite imyaka 54 ibyo bintu byo gutera ivi jyewe ntabyo nzi no mu mateka nzi y'u Rwanda rwacu wenda hari n'ubumenyi buke simbizi nge ntabyo nzi ariko gusa ntabwo bintungura kuba ari utuntu dushyashya twajemo ntabwo byantungura kuko no mu gusaba kwa none ntaho bihuriye no mu gusaba kwa kera n'uburyo usaba n'usabwa amagambo baterana n'uburyo bahura n'uburyo bakirana bitandukanye n'uburyo bwo hambere harimo ibintu byinshi binjijemo bitahozemo rero kuba hari ugutera ivi bishobora kuba ari ibintu byinjijwemo muri abo basore jyewe ndumva ntabishyigikira kuko simbizi mu muco w'u Rwanda niba bihari birahari ariko ndakeka ko ari ibintu byongewemo ibyo gutera ivi ntabyo nzi rwose
ibyo byo guterera ivi umugeni umusore akaza akamupfukama imbere ntabyo nzi ariko wenda niba byarabagaho mu muco wa kera nge ntabyo nzi ababisobanukiwe wenda hazaba ikiganiro bakaza bakabitubwira ariko jyewe biranantangaza cyane uwo musore uza agapfukamira umugeni we nta ndumva bitari mu muco wacu ndumva ari bishobora kuba byinyongera bongeye wari ukomoje ku kuba wenda ibyo gutera ivi nta kintu biziho no mu muco nyarwanda nta byahozeho ariko hari n'abavuga yuko umuco nyine ukura ntibishoboka ko nyine uwo muco ushobora mu buryo ugenda ukura harimo no kuba harajemo ku gutera ivi rero jyewe sinanumva kuvuga ngo umucurakura umucurakura ku bwanjye umuco ntukura ku bwanjye ariko ahubwo bari bakwiye kuvuga bati umuco ugenda uhinduka bitewe n'ibihe bigezweho rero koko birumvikana ko umuco ugenda uhinduka bitewe naho igihe kigeze nukuvuga ngo nk'ibintu byakorwaga nk'uburyo basabaga ku ngoma ya Cyilima Rugwe uburyo basabaga ku ngoma ya Ruganzu Ndori bigaragara ko bazakoreho n'ubushakashatsi abantu b'abahanga babikoreho ubushakashatsi bigaragara ko atari ko bashobora kuba barasabaga ku ngoma ya Mutara Rudahigwa abazungu baraje kuko hari byinshi bigaragaza abazungu bamaze kuza byarahindutse ni ukuvuga umuco ntukura ahubwo umuco ugenda uhinduka bitewe n'ibihe abantu bagezemo ibyo ndabyemera pe cyane kandi si bibi ariko kandi ni na bibi ndaza kubisobanura si bibi muri ubu buryo nk'ubu ngubu hari urabona hari amadini yaraje aya madini bavuga bamwe bati Muhammad abandi bati Yesu cyangwa Yesu cyangwa Yehoshua Mashiya biterwa n'abamuvuga uba amadini yaraje noneho bakavuga bati gushyingirwa nibiba abantu bari mu nsengero ntabwo ari bibi kujya kwereka Imana ko mushyingiranywe ndetse mwaka umugisha n'iki ibyo ntabwo ari bibi mvuze ngo ni bibi naba ntandukiri sibi nta kibi kirimo kuko harimo Imana harimo kwaka umugisha ari iki ntabwo ari bibi noneho kera ntibyabagaho urumva ko umuco hajemo kandi kantu gasa nakawihinduye katari kabi ariko hari n'ibindi bibi nk'ubu abantu bashobora kugira barya akareba kitegereza akavuga ati nagiye nari Los Angeles ndi Los Angeles haba ubukwe ahabaye ubukwe noneho abageni babigenza batya babigira batya muri uyu mwanya wibi nabonye ibintu by'i Los Angeles nabonye ari byiza ariko ibyo bintu wabonye Los Angeles twebwe hano mu Rwanda akaba ari umuziro bikaba atari byo wenda tuvuge umusore akagenda wenda agasoma nyirabukwe wenda warabibonye Los Angeles cyangwa wabibonye ntuza wabibonye Minnesota ntuza cyangwa wabibonye Washington cyangwa wabibonye i Londres cyangwa noneho twebwe ibyo bikaba bidashoboka noneho ukaza kubikora kuko wabibonye hariya icyo gihe uzanye ibintu mu muco wacu tutemera tudakunda tutanashaka urabizanye ubituyemo kuko wabikopeye ahandi hantu icyo gihe nibiba kamenyero umuco wacu uzabuhindutse kandi uzabuhindutse nabi ni ukuvuga rero koko ndabyemera ku muco uhinduka ugenda uhinduka bitewe n'igihe tugezemo muri uko guhinduka harimo ibyiza rwose
ariko harimo nibibi. Yego. Eh, niko ngushubije kuri icyo kibazo.